Chuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza makuru gatano kuri gatano nuko umutwe wa Wazirendo waje gukaza umurego ndetse ukabushaka kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda ni mu gihe igihugu cya Congo cyakajije umurego ndetse kikaba kiri kuvuga ko kigiye gutera igihugu cy'u Rwanda kugira ngo gice agasuzuguro ni mu gihe ibingibi bikimara kuvugwa mu 2023 mu burakari bwinshi cyane aribwo yaje gukora amateka atigeze abaho mu buzima ni mu gihe M23 yabashije kugwana inkundura kuri uyu umutwe cyangwa se inyeshyamba za Wazirendo ndetse zikaba zifitanye n'isano n'igisirikare cya FARDC Chuti bakunzi dore koko tutababwira amakuru ndetse nitwibagirwe kuri uyu mugabo Perezida Tshisekedi aho akomeje kugenda ahindura amateka mu buryo bukomeye cyane ni mu gihe Perezida Tshisekedi akomeje kugenda avuga ko byanze bikunze uyu mutwe wa M23 agiye kuwurindimura mu gihe kitarenze iminsi 30 ndetse ikaba igizwe n'ukwezi Chuti bakunzi rero nkuko dusanzwe tubageza amakuru twifashishije n'iyi kipe ngari itangazamakuru igizwe n'abanyamakuru batanu basanzwe bakora mu mpande zose z'isi ni mu gihe bikomeje kugenda bitangazwa ko byanze bikunze uyu mugabo Perezida Tshisekedi akomeje kugenda akora amateka atigeze abaho mu gihugu cya Congo ni mu gihe mu gace ka Bunagana kagiye gakomeza kagaragaza amateka mabi bitewe n'uko iyi Bunagana yaba ihana n'imbibi n'igihugu cya Uganda nitwavuga amakuru tugende twirengagiza mu bibazo bimwe na bimwe biri kugenda bigaragara hirya no hino ko byanze bikunze ko ari igihe bigomba kuzafatirwa ingamba zikomeye cyane Chuti bakunzi rero nkuko twiyemeje ko tuzajya tubagerezaho amakuru ku gihe nuko twavuze ko tugiye kuzajya tubana gatanu kuri gatanu bitewe n'uko impamvu zose zaza yuko zitaza zisanga cyangwa se zishyigikira ibikosa bibi igisirikare cya FARDC gisanzwe gikora bakunzi ba Mr. Joinda sinababwira amakuru twibagize igisirikare gisanzwe cyarateye igihugu cya Congo ndetse uyu akaba ari umutwe wa Red Tabara ndetse na Zanyatura ndetse n'iyindi mitwe isaga hafi igihumbi reka tubashe kubagezaho amakuru y'ukuntu iki gisirikare cya FARDC cyaba kiri mu buyobe bwinshi cyane ariko kikagerageza kurwana bikanga nkuko twiyemeje ko tuzatubageza amakuru gatanu kuri gatanu kuri Mr. Joinda TV kimwe n'usanzwe yabageza ndetse akayatunganya nawe akaba ari Mr. Joinda nuko ngubu kugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka muri iki gihugu cya Congo aho abaturage bamwe na bamwe batangiye kugenda bacwira ndetse imirambo ndetse bamwe bakaba bari gupfa abandi bakaba bari guhunga abo baturage n'abandi bari kuzira ubusa usibye abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse bikaba bimaze kubabaza abantu batari bakeya Chuti bakunzi ba Mr. Joy ndarero nkuko twiyemeje ko tuzajya tubana gatanu kuri gatanu nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment utibagiye gukanda kuri ka kazogera kugira ngo tumenye ko mudukurikiye tsana kwa tsana ni wa mwana wanyu musamariyano tarasama mu cyaha inarilahi bakunzi nkuko rero twiyemeje ko tuzajya tubagereza amakuru uko giye ndetse mukaba mugenda mudusupportinga mu buryo bukomeye cyane ndetse aho byaje kuba neza ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi yaba afite ikibazo cyo kwangiriza imitima y'abantu ndetse bamwe akaba yanabangiriza aho byaze kuvuga ko noneho M23 ubu igiye kurwana inkundoro ndetse ikabasha kuba yabasha kurwanirira iki igisirikare ndetse n'ibindi byose
ni mu gihe M23 ikomeje kugenda iharanira ishyaka ndetse no kubasha kurwanya ushaka kuzana ingengabitekerezo mbi ikimwe nk'uko Perezida Tshisekedi akomeje kujya yigira mu buryo butandukanye ndetse n'ubw'abandi. Dore koko tutavuga amakuru burinde bwira ndetse tutabanjije kugera mu gace ka Rumangabo ndetse za Rucuro ingabo za Wazirendo zikaba zarangije kuwafata, ariko nyuma y'ibi byose M23 nibwo yaje kuba basubirana nya ndetse biza kuba ngombwa ko iza gusigara ari ya M23. Shoti bakunzi ba Mr. Joy ndarera nk'uko twiyemeje ko buri saha n'umunota ndetse buri munsi nuko twavuze ko tuzajya tubagereza amakuru ku gihe, kandi aya makuru akaba amaze kumenywa ndetse mu buryo bwiza cyane bwizewe. Bakunzi ba Mr. rero nk'uko twavuze ko tuzajya tubashimira muri supporting mukomeje kugenda muduha hirya no hino, ni iby'agaciro gakomeye kuba mukora subscribe cyangwa se subone, like, share, comment ndetse ibi ngibi bikaba bimaze kuba agaterera anzamba. Ni mu gihe kandi ibi ngibi bikomeje kugenda bigaragaza amarangamutima, aho ingabo za Wazirendo zabashije kugota iki kibuga cy'abanyeshuri ndetse abo banyeshuri bari bagiye gutabwa muri yombi ndetse bagahita abicwa byihuse. Ni mu gihe General Muhoozi yabashije gutanga inkunga ndetse iyi ndege ikomeye cyane isanzwe irwana mu bya gisirikare. M23 mu bubasha bwayo ndetse n'igitinyiro cyabyo nuko yaje gupanga ko noneho igiye guhangana n'iki gisirikare cya FARDC ndetse yabazanyatura na Wazirendo, ndetse aho bagiye kuvuga ko bagiye kuzamuka ku musozi wa Kichang ndetse bikaba bivugwa ko noneho bigiye gushyirwa muri gahunda. Ni mu gihe muri uyu musozi wa za Rucuro ndetse na za Kirorirwe bikomeje kugenda bihindura amateka akomeye cyane, aho amahanga amwe n'amwe atangiye kugenda agaragaza buri ikibazo kimwe na kimwe ndetse bakabasha kuba bagira icyo bakemura. Dore ko bakunzi ba Mr. Joy nda TV nk'uko twavuze ko tuzajya tubagereza amakuru ku gihe, kandi tukaba tunabatwana yishimira nuko tuba twafashe umwanya wose, nuko ubu ngubu kuri izi saha amakuru asa nk'aho ari kugenda acumbagira ndetse akaba amaze kugenda yibukiranya bimwe n'ibindi. Reka tubashe kwerekeza muri aka karere k'ibiyaga bigari ndetse akaba ari mu burengerazuba bwa Kongo, aho bikomeje kugenda abigaragaza isu itari nziza. Nitwavuga amakuru tugende twirengagiza ibibazo tubiri.